Nka uzanywera, mwana wanjye. Muzehe rero buriya twari muri salo tuganira, dusohoka dutambagira. Ubu natangiye ndeba buriya nkinjira muri salo, nkisohokamo. Iyi nzu ni nziza cyane, muzehe. Ibi ni ibikorwa bigaragaza ko wakoze we, muzehe. Rwose. Rero nanjye ntabwo naza kugusuzuguza mu rugo rwawe ngo nkusuzugure. Ikinka cyo wigira ikibazo, mfite amamodoka mu mujyi wa Kigali mu muhanda akora. Ikinka cyo ntukigireho ikibazo, muzehe. Urumva buriya narebye nsanga ufite amafaranga. Inka zo urazifite, urebye nta n'izindi nka ukeneye, ahubwo nzakuzanira icyo bita imodoka. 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 Zimwe zahira ubwatsi. Zijye ziza zikwahirira ubwatsi, izindi zigutembereze we na famille yawe cyangwa n'umuryango wawe. Ubundi noneho ujye ujarike, muzehe, Ah, mu ubaye ikositimu. umugabo rwose, ubaye umugabo. Njye sungura rero, muzehe, buriya ntacyo ntazakora kugira ngo rwose unyibonemo kandi ubone nk'umukwe wawe. Mwana wanjye, ngwino tugendere. Yego, muzehe. Uzaba umukwe wanjye, ndabyumva. Oya, warakoze toni n'iki iki ngiki kijyamo amazi. Ibyo byose ni imari yanjye namwe. Aya ni amafaranga, muzehe, buriya njye nabibonye. Namwe muzagende mwubake nk'uko nubatse. Reka buriya hari byinshi tuba tugenda tubigiraho, muzehe. Buriya mwe muba mufite inararibonye. Inararibonye. Inararibonye rwose. Nakubonye ndagukunda. N'umwana nguhaye ni umwana mwiza uzagira icyo akumarira. Ni umwana w'imico myiza rwose. Muzabyare, mutungane, muheke. Bana banjye, mbahaye umugisha. Muze, ni ukuri kose urakoze. Buriya nkikubona jyewe nahise numva nshubijwe, numva nahise nkikubona nahise mbona umugeni mubonye, kuko nabonaga ukeye mu maso, ukeye no ku mutima. Noneho umukobwa wawe rero Feza, rwose buriya ntabwo wibeshye. Afite ubwenge, icyo bita ubwenge rero buriya, muzehe, noneho ntabwo ari ubwo mu mutwe gusa, ni ku mutima. Afite ubwenge mu mutwe, agacya no ku mutima. Noneho si ku mutima gusa, no mu maso. Uzi ukuntu buriya munasa? Rwose. Naritegereje nsanga neza we na Feza ni fotokopi. Muzehe, waribyaye. Naribyaye. Waribyaye pe. Ndamuguhaye rwose. Oya rwose, urakoze. Ndamuguhaye, uri umwana mwiza. Njye sungura nzamufata neza. Buriya naje kugira n'ikibazo. Ikibazo cy'umwana wawe? Ndimo nza nakiriye SMS imbwira ko konti yanjye bayiborotse. Oh, ko ari bibi. Yari iriho amafaranga, ngira nayo nari nitwaje ku mufuka, numva turi bumwe n'agacupa. Ni rwose. Ko ntabwo wajya kureba si ubukwe bugenda amaboko masa maramasa. Rwose. Ngira gutya mpura n'abatekamutwe. Oh. Umva, nagiye kwirota uruvaniro turuva ntacyo nsigaranye. Oh. Icyo bansigiye ni imyenda nambaye, uretse ko amafaranga yo tuba tuyafite kuri konti, nta kibazo. Ubu ngubu ngiye kwihangana ndebe ko nagenda n'ibirenge, ndebe ko nagerayo kare. Oya, mwana Kuko konti wanjye. yanjye kuyiborokora ni ikindi gihe birafata. Oya, mwana wanjye, ntugende n'ibirenge. Amamiliyoni n'amamiliyoni. Narakubonye ndagukunda, wigenda n'ibirenge rwose. Ndi impamba. Akira impamba, ugende neza, ariko wigenda n'ibirenge. None se muzehe, ubundi igihe nta nubwo ibi ngibi njya mbikunda kubera ko mba nayitwaje. Ibyiza biri imbere. Uretse ko ari ukwanga kugusuzuma. Oya, wisuzugura mwana wanjye, nibyo nkugeneye. Wigenda n'ibirenge, genda, Imana izaguha konti yawe ifungurwe, tuzaba tubona ibindi. Muzehe, ntakubangamiye. Oya, ibyo nguhaye, ibyo naguhaye mbere nibyo bikomeye kurusha iyo mpamba, ariko wigendesha ibirenge ntabwo nabikunda. Iwacu muri uru rugo nta mwana ugenda ngo agendeshe ibirenge tumuha impamba. Kandi muzagire urugo rwiza ruhire. Ese wa mungani waba umpaye umwana ukanyima impamba? Nakwima impamba, n'ibindi uzabibona. Uru rugo ntacyo narubuze. N'inka n'abageni bandi rwose uzabibona. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Urakoze muzehe rwose. Rwose. Naho ubundi njye uru rugo nzarugiriramo umugisha, ariko nabo bazangiriraho undi mugisha. Rero Mwari muri aho rero? Turaho rwose, turakomeye uretse izabukuru. Yewe muko, ngwino, ngwino urebe umushyitsi hano muramutse. Ngwino mama. Muzehe, ndabona unabyiruye rero. Cyane. Uraho neza se? Ariko imfizi byaro kubyagiye. Se dede, kino cyaturutse he? Urabyiruye pe. Oh, uyu mwana, uyu mwana ni umwana mwiza, uramubona, namukunze nk'uko nawe nagukunze. Ntanzi se ko ari njye Marishari Sungura ufite amazu i Kigali? Rwose. Aranzi cyane. Wamushimye nk'uko namushimye. Reka, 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 dodi, ngo nawe wabonye izabakwe. Uyu nguyu, reba umukandara wawe undi ugura desa, reba amashati n'ibya bitambaro numva bita London. Ubu uyu ni umuntu. Oh, njye namushimye umwana Reka, reka, wanjye, reka, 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 muzarwubaka. uyu nta mwana. Tu, tu, tu. Muzarwubaka. Iyo myenda uvuga n'imikandara ntabwo aribyo byubaka. Reka, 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 reka dani. Mbana- Yewe, ntabwo nzakuzanira umukwe umeze gutya. Mbana na mama wawe nari ntarubaka iriya nzu, ariko maze kubana nawe twaje kuyubaka dufatanyije. Apfu, reka, reka, reka. Ntese ntubyumva se? Ah. Yewe, nibyo da. Ubu na Feza aricaye ngo afite ubushe, ego ko. Ugira umuco nk'uwo nahoranye. Hafi dadi, njye ntabwo nzakuzanira umukwe umeze gutya. Nzakuzanira umukwe umeze neza dore wagira ni mayibobo. Ariko Muze rwose mwihorere. Ni ukuvuga ngo si uko tunaniwe kugenda tukambara rwa rukweto ruhagaze 80,000, nabwo turayafite yarugura. Afite Ariko amamodoka. Ugiye kureba urwo rukweto, harimo inkoko zingahe? Harimo inkoko nk'10. Izo ngizo zavamo n'inka, zikavamo abakazana, zikavamo. Ntabwo imyenda ariyo yubaka urugo. Uyu mukwe njye namushimye, afite amamodoka, afite ibiruta izo nkweto, afite n'amafamu, afite n'inka nyinshi. Iyo modoka zataza nawe tuyibone ngo iri he? Ubwo rwose byose nabiperereje, nabimenye, arabifite. Kandi nkubwire, ntabwo hubaka ibintu, Hubaka hubaka imyenda. abantu. Hubaka Reka, reka. abantu. Dadi arakubesha, wasanga nta n'igare yigirira ubu uyu. Ntagiye mureka, we wagiye uca bugufi nka Feza. Mbabarira utankoraho. Ntabwo- Ni Feza wifatiwe ukajya. Uzishima Feza azasa nk'iryo kote yambaye. Dade, uzishima Feza ubona yaje ari umukara. Mureke, nzamutetesha, nzamutonesha, urumva? Feza ni Agiye kuba nyiramirongo. ikizungerezi, urumva? Igisupusupu majyana. Kuko kaza kandika. Niko nawe nakubuze sha. Fe, uzicuza n'akazi kawe, reba, reba. Deni, ntukasebyanye, urandebera igihe wahereye. Oya, barimo aravuga Ubwo ubuzima. nawe wabonye z'abagabo. Dada, uranyumvira ibintu mukuru wanjye aba avuga. Ntabwo ari byo. Uzicuza. Cyakoze mu Munyarwanda yaciye umugani ngo umuhana ava si umuhana ajya, umuhana Deni, ava si sawa, umuhana. sawa. Ayiwe. Noneho ubwo uri umugabo uzaza n'uruhu wanjye. Nzaba ndi kwisekera kaje mu rugo Ugiye kameze ndavugana na gutya. Feza, ugiye uduhaye umwanya Cyakoze ndavugana na Feza yewe. Tanga akanya. Kazicuza ngo Cyakoze ugenda. Iyo sura wiratana wowe, iyo sura wiratana kagenda reka nigende. Uzi abana b'abakobwa bangana niko baba bameze, buriya baba bahawe. Mwabaza n'umwe mwicaye hano na chéri, nari namwaje gutangara muri salon. Oya, ntacyo bitwaye. Muraberanye, muraberanye. Muze, buriya rero abakobwa bangana buriya niyo mpamvu usanga bahora baterana udutiku, utugambo. Ikibazo. Ni uko umwe aba agize umugisha, undi yawubuze. Ariko ufite abakobwa beza, nawe azabona umusore umukwiriye, nta kibazo. Cyane rwose. Yashatse yaba yitonzeho cyane kuri. Twicarane imbere tuganire, ntari gusa sinari bukumbuye impamvu. Dushyire hano twiyicariye. Uganda yagiye kugira neza sha, mbega twaherukanaga kera twiga primaire, urabyibuka? Ndabyibuka, ubwo size ngo nari ndi Uganda. Uvuyeho hashize uvuyeyo. Umuntu yashatse. Washatse ako mana sha, mbega byiza Nyine mu kanya ahubwo sha birahuriranye no kunsura nyine, chéri yarambwiye ko ari buze kundeba uyu munsi sha, mvageze hano mu rugo arayisanzura, aziranye na daddy, ibintu byose, mbese ni umukwe, arisanzura. Mfasha, Imana ifashe mubone pe, mfite amatsiko. Ni nk'amahirwe bigiye guhura kuko twari turi kuvugana mu kanya ugeze wari urimo komanga, ntacyo yemeje kugufungura, arimo kumbwira ko ari mu nzira. Umbabarire umurindire asanga Mva ukiri hano. ndamurindira, ahubwo reka nsitame hano. Umva, mbabarira we. Ndamurindira. Umubone nyine, mva mu mucama. Umva, tuzahora muri Dubai sha. Tuzahurirayo. Umva he. Wow. Yewe, abaye iki se? Teta sha, musigara. Thank you.